Yobaga waranagumbye, mfasha, waranagumbye gushaka umwana. Muzehe, nawe uvuga inabi, ntukaze uvuga inabi, nabo wavuga ni nyabaki. Mbese ngo amaso yanjye ntakirimo. Yazovamo n'ubundi ntacyo amaze. Uyu si uko nyogokuru yabayeho, nawe mu buzima bwo mu Minembwe ntibangana. Ni ikiriyo tuzoba dutashe, ni ikirori ikindi kubona ko ari ikiriyo. Ariko muzehe, iyo nawe wavuga ni Kuko uriya si umugore, ntari mu bagore. None niki? Ari mu bakecuru nubwo atabyaye. Ngo mwiriwe neza, muzehe. Nuko umuntu yacitse umugongo ngo Reka umuntu nyisome, azogukubita si wamba ngo inkono. nyisome. Hwere zibasoma. None cyangwa nyihorere? Soma. Fata ibintu byawe nyihorere. Soma, soma. Soma ibiki? Soma Yakubeshye. iyi message. Nyawarimba Tea Show. Mwiriwe mwese, twongeye kubasuhuza kandi twishimye ku byo mukomeje kudukorera, mukaba mukomeze gukora share, subscribe n'ama comment mukomeje kwandika. Nk'uko bisanzwe, murabona ko twabazaniye abatumirwa babiri, murabona ko barimo banaganira. Aba ni abanyarwenya, ni abantu bakina amakomediye. Turashaka kugira ngo batwibwire, ubundi bagire ibyo batugezaho. Ngo tugire gute? Wari ngo tugire gute? Kera murabona yuko rwose byamaze kubacanga n'abakomedi, nibyo baba bigira ni uku kugira ngo batangire babasetse. Reka batwibwire. Tuzaba twivuga buri munsi, amazina ni yayandi, ntiturashanja. Ni yayandi, Papa Plus TV. Ako ngako mwaba mugatamira, muzogasharinge, muri musharinge muri ba kaka, bishobora kudufasha cyane tutagoranye. Yego, wamfura. Reka na mugenzi wanjye atwibwire. Pilipili original. Njyewe banyita Iranzi Igisubizo, ari niyo mazina yanjye y'ababyeyi. Njyewe sinasiga amazina y'ababyeyi, ni agaciro cyane ko ababyeyi banjye ndabakunda kuko nabo bankunda. Ayo nkoresha muri comedy se cyangwa filime banyita Bill Gates Zakayo. Zakayo. Zakayo mugufi. Zakayo mugufi. Muriganya. Muto mufupi. Ya. Mukora mujanja. Si mujanja. Wewe si. Si wewe, eh? Mi si mujanja, si mujanja. None Yesu kavuze ati ngaho ururuka ndarya iwawe, ngaho mbi ndagirane watetse byahiye? Byahiye, birahari. Birahari. Ararira ibyo kwa Zaka. None ko yaravuze ngo piripiri, piripiri ni urusenda, ni ibiki? Urusenda. Ni urusenda. Urusenda. Witwa urusenda. Urusenda TV 4, iyo niyo televiziyo nkoreraho. Oh. Mu kirambi aho niho, mu kirambi byose niho bihishe. Niho bihishe. Byose. Ngaho reka tugire gutya, nimudusangize kuri urwo rusenda twumve. Twumve uhure na Papa Plus TV, twumve ko izo nsenda na Papa Plus TV guhora gute duteranya, nimutugezeho twumve uko bimeze. Ubundi biba biryoshye hari Biba igishishwa. biryoshye. Zana. Hari igishishwa atangira, nawe ni urunyarusenda cyane. Inyagwa ni ngombwa ngo abantu ba Iyo ntuze izimera Inyagwa ifite amaguru none. Oh, imigozi nk'iy'amapisi, noneho ibintu byo mu mavire bizaba bigoye. Niko Museveni. Yego muze. Cyangwa inano wa mugongo wabaye umugongo. Uwo mugongo wawe nawe uzi utakuza ugira ngo Ni ukuri usigaye undira mu mano, noneho uyu mugongo. Uzonavunike nanone tuzogujane ku bitaro, umuntu azabona we. Ese na nyokoga ntagira cyangwa se nkandagisa bya birato bifite amenyo. Ariko muze, nawe ukomeje kuba mubandi, kewe wayimenye gute nawe muze? Mubandi nawe ugira Ejo bundi nagiye mu ifire, numva ngo ibyake yake, sinamenye icyo ari cyo, umwana waje. Oya muze, nawe yakomeje kuba umubandi, numvishe ngo uzuhagararana n'uriya mukobwa kibasumba. Koma shitani, koma Wakomeje shitani. kuba umubandi ni ukuri. Ububandi bwahozeho data, ikibazo ni uko ari mu kunanirwa no kuwukanda, nicyo kibazo yoba None se yarawuvuye. Kurambwira ngo ngukande ngire ufashe iki muri byose? Si icyo cyari kinzanye, banza utege amatwi. None gasha, dore imyaka yagiye iki, narakubwiye inka za nyuma mayimayi irazijana. Imaze kuzijana, nkomeza kukubwira ngo bombora bombora, uranga. Kandi numvishe ngo ino mwivire ngo muri kubombora abanyogokuru ngo bakutse amenyo, ngo muri biriya bihugu byaba ari abagabo batukura. Umva muzehe, nawe uvuga utuvuga ibiki muzehe? Ibyo Ubwenge bintu bwawe kubera ubusaza, ubwenge bwawe. Gusa ngo ngukisha. None se kurambwira ngo nanjye gushaka bari abakecuru? Oya, numvishe ko ngo nivyo muharaye, ngo muri mwabaye nk'aba bakobwa bari mu gushogeka inzara mu zindi, undi mu gushaka gukora ngo muzikubite amabara, namwe se muzisiga ari amarikoro bari mu gushira ku munwa sha. Umva nkubwire muzehe, none Aho ndi mu kubona murimo amapepu. N'ubundi No, no, no. N'ubundi nari mfite kuguhamagara, nari mfite icyo hejuru, nari mfite kuguhamagara ngo tubiganireho. Mfite umukunzi wo hanze, nabonye umukobwa wo Sha, hanze. Amunyereke iyo foto ndebe, amunyereke iyo foto byumfasha. Nzogufasha. Gusa nyine nimba ari wenda arushinga nka mukecuru byibuze imyaka nka 15. None imperuka tuyirimo, uruta nyoko warashabyaye. Nta kibazo, si umukunzi wanje se? Azoba aje gukora iki simbo? Gusa icyiza afite ifaranga. Si ifaranga ukeneye iki? Sha, nimba ari ukugenda ureke. Baravuze ngo gushaka ni byiza, ngo kubireka ni byiza cyane. Uhitemo kimwe, si turi benshi. N'uyu nguyu. Yobaga waranagumbye, byomfasha waranagumbye gushaka umwana. Muzehe, nawe uvuga inabi, ntukaze uvuga inabi, nabo wavuga ni nyabaka. Mbese ngo amaso yanjye ntakirimo. Yazovamo n'ubundi aca amaze. Uyu si uko nyogokuru yabayeho nawe mu buzima bwo mu Minembwe ntibangana. Dore n'ibishigo ntawe. Ariko afite ifaranga. Dore n'ibishigo ntawe. Afite ifaranga, uzi ukora akagukubita ifaranga. Urabona ngene maze kumera neza, uracabona ngisohoka mu nzu. Umaze gutukura nk'igitoki cyane ke hejuru, naho ni iki kinyagwa kiri mu kukwitaho. Wanatukana na ntawe umenya ujawe nawe. Iyo unapfa none ngusigire umwanya. Iyo nawe. Aya, uzosigarana nyoko se sha? Si nawe ndamusigara, ikibazo nawe musigarana ari cyo kibazo se? No, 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 ibihe by'imperuka turimo. No, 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 imitsi ni nk'amakanya. Iyi mitsi yo ku maguru. N'uwawe ko ari uwanje, none ndashimwe n'uwawe si uwanje. Ibi ni ibinyita, ni nk'iby'ingurube, wogira ngo yikoreye ingurube zipfuye. N'uwawe. No, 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 no. Muzehe, ntabwo. Uku ngwino umukazana. Beza. Sha. Telefone. Ubwo bukwe bwanjye, ubwo bukwe bwawe nzirirwa mu murima. Nurambesha, ntushaka uzosubire mu Minembwe, uzosubire mu Minembwe. Ngo imbwa ngo inkuye mu Minembwe, nawe uzoze muri ubu bukwe bwawe. Sha, aho kwitaba ubu bukwe nzitaba Imana. Ni ifaranga, harimo ifaranga, muzehe. Ngahe tugenda n'inama jomfasha. Ese nk'uyu mugore umuzanye ngo ahingiye, umuzanye ngo, sha, umenye niwe muhungu wenyine ngira. Ndimo ngira ngo wenda uzororoka, naho ukomeje kumpombera ngo umwana uzoba imbwa azagaragara mu iterura. Muzehe, nawe. Uri mu kwaho nyine, uri mu kwisokoza, kwiyogoshera udukwafe tw'ababembe, nkagira ngo uze utekereze, nawe mu mutwe ufite igikoma cya hururi. Uri mukecuru. Ni umukecuru we ko ari umugore wanjye. Wabyaye Uramugaya. nabi. N'uwawe, muzehe. Ariko wowe wabaye gute? Umva nkubwire, muzehe, wowe urashaje, ntukaza wita mu bintu by'abasore. Urashaje. Uwo musore utabyara, wishimiye umusore utabyara, uwo nunamukuramo n'umwe nibura. Sara ko bamubwiye, yari yaramubwira ngo igihe nk'iki uzoba uhetse we, igihe nk'iki Nawe kurisubiza. Nawe igihe nk'iki Nawe. uzoba uhetse imitiritiri, uriya ntazovamo umwana pi. Ah, muzehe, wari siyo nabi. Ayiwe, Wari siyo ayiwe, nabi. ayiwe. None se uranshakira umugore ufite ifaranga? Genda unshakire none umugore ufite. Nashatse nyoko kubw'amafaranga sha, nakaza mpinga ngahinga kuva n'akazi rimwe kugeza niyinga, naho mwebwe mwabaye bo kuryama nk'abarashwe imigongo. None se kurambwira ngo ngire gute? Mureke, ngire Umva gute? inama. Ko ndafite kumureka. Shaka umwana waha muzojya ubusa, Imana iziha imigisha, izoha imigisha imirimo y'amaboko yanyu. Yaravuze, none se uzoguha imigisha ugaramye muri iki gitunda, ngo twajega mu mavire, urimo kwambara ubupataro bw'ubuke ngo ni ivire bwa poketi. Nakubwire, muzehe, ntawe simfite kure kuri mugore, naramukunze. Ndayomenye ikavamo. Gusa nari mfite niwe, nubwo wari we wampamagaye, njyewe nari mfite kuguhamagara ngo tubiganireho twitonze na mukecuru ahari. Njyewe ugenda ubwire famille ko mfite ubukwe vuba cyane, bidatinze, muri kuriya kwezi gutaha tuzosohora save the date. Ngo iki? Ngo isevuji? Ngo isevu? Niba utumve wasibye. Ngo isevujijeti? Save the date. Cyangwa Save the date. Cyangwa ni isigareti shevujijeti? Niba uzundusha uzungwaza mu mutwe. Ese none mbase ni ikiriyo tuzoba dutashe, ni ikirori? Ikindi kubona ko ari ikiriyo. Ariko muzehe, iyo nawe wavuga ni Kuko uriya si umugore, ntari mu bagore. None niki? Ari mu bakecuru nubwo atabyaye. Ntabwo ari umukecuru, afite akazoza. Akazoza kawe? Afite akazoza. Aha. None namara kunshitsa hanze tuzonza ifaranga. Ikibazo ni uko Nta faranga. uzomuta, nturi imfuraga ngo uzomwihanganira nagushitse iriya, uzomuta, ndakuzi. Tawe nzota. Ni ukuri. Nimara gushika kandi, muzehe, tukansaba ifaranga, ni ukuri. Uzoreke mfe aho ngeze. Tukansaba Aho ifaranga. ngeze sindimbwa gusa, aho ngeze uzoreke mfe. Ubwo busabusa bwawe ushatse umenye n'igikecuru ejo ngo ni imyaka mbayeho 85 urantunze. Nawe ahubwo nawe ugira ushaka undi mugore. Abandi bagabo hano hanze bafite ubwenge. Bafite ushaka umugore wo hanze ushaka ugire mama n'undi. Ntago mbanye na nyoko nabi. Akubwiye se ko mbanye na nyoko nabi? Ehe, ngaho wicwa n'ubukene. Ubukene? Wicwa n'ubukene. Wowe se urakizi, ushatse igikecuru nta Cyakinyambika, hari ubwo wakazunyambika se? Cyo shaka cyakinyambika. Imyaka wari ugeze niyo kukwambika se? Uri cyane cy'inyoni. Nimugoroba se wamwe wonzana ifaranga zo kugura akawunga zavuye? Oya, uzoreke. Ntabwo zifite. Oya, uzoreke. Nimba ari kiriya gikecuru nabonye, uzukireke, ushaka umwana wa zodufasha. Ntaco ndetse ga noneho ndamushaka, ugume umutuka, ariko ndamushaka na byarangiye. Gusa icyo nkubwira, genda ubwire famille ko ngiye kumushitsa. Oya, kiriya kiriyo sinzocitaba. Kibaye ikiriyo ni ubukwe, si ikiriyo muze. Eh. Ni ubukwe. Nka bamwe bari mu kugwa, bari mu gutembera ku dututi ngo kubera amaraso make mu maguru, kubera gukecura, ngo nzemere ngo ngende ngo urahire na kiriya gikecuru ngo muzobane ngo imbere y'Imana n'abantu? Neza, no kuba pasiteri tugende. Cyangwa ni imbere ni imbere y'ibintu n'ibintu yaba. Igitondo none iki urimo satani? Urimo satani. Oya, wewe kwaritsemo, wewe kwaritsemo. Isi igeze hehe? Abandi Ifite amaguru. Ubundi ko barashaka abagore hanze, abantu babaye akamarano, habe n'uyu ukunda ko mfite ubwoba ko bazomuntwara. None nawe sinzi ibintu uba urimo wabivuga bitari byiza. Ariko ipepo riri mu bahungu w'imperuka, Mana yanjye. None ni jeje nyine umushikije hariya kwa reverend, babayeho neza. Reverend imunyibutse, reverend uriya w'ikanisa. Ko wawigirisha reverend? Uriya muhungu we turi mu kubona Babayeho neza atari mu guheza. Turi mu kubona we ko ameze Ah, ja kureba ngene. nk'amahanzi yumiye ku myagi. Reverend bayicaye kuri ubu yamenye n'ubwenge, nawe we ni igifu. Ariko muze, Imana imbabare ko mbana. Wakuvyaye. Bibiliya ivuga ngo wubahe so na nyoko kubera ko uzoharamira mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe. Ndi mu kubona nundakasa nzogusengera uhamagagwa aho kunsebya gutyo. Ngusebye? Uzi kugira umuhungu umwe yamara akaba n'igifu. Nyine ugiye kubikora. Kugira umuhungu umwe kuko ugendera ku bandi, wabayeho nkawe ukareka kugendera ku bandi. Ndabaho gute kandi mpamura ifaranga? Oya, tugaruke. Siko Tugaruke. mbananga Tugaruke. ifaranga. Tugaruke. Ndimo kumva hano hanze hari amakuru y'ejo bundi yangezeho, nari ngize ngo nkwicaze. Wambwiye ko ufite igikecuru, ariko bari mu kumbwira ngo turimo kwitwara hano hanze hari amakuru yangezeho. Bakubeshe, ntabwo bakubeshe. Ngo nzanyitwara nabi gute? Eh. Gute nzanyitwara nabi gute? Message nzikwereke, ariko noneho Zinyabaka. ya phone se noneho nyisize mu Zinyabaka. kirambi. Ya phone nuko nyisize we sha, zana kuri iyo telefone, zana kuri iyo telefone. Ibi binyagwa se ndamenya uko bazana banabikanda nibura ngo se mbwangurike icyuma. Karamara nyina akayiguheza, ugire gute? Ngire gute? Ni ibiki birimo? Uko baragenda bakakubesha muzehe, baza bagenda bakakubesha nukuri. Ceceka, ceceka. Cecekeri. Siba. None se njyewe sizovuga ba? Kandebe, reka ndebe. Sinzi ngende wabaye nawe wowe. Anyegwa. Reka nigende. Munyagwa w'amadini we. Ndagiye. Kera nguye ku message z'amadini. Ndagi amadini nyabaka. Mugani aka karirimbo ngo, mugani aka karirimbo ngo tumesamehewa, ngo tunadini. None bambaye ama message y'amadini. Message nyabaka. Aha, soma, soma. Soma iki? Reba iyo message uriya mwarimu w'ikanisa, soma. Nje sinkibimenya neza nimba ibishimbo byanyu ko biri ngo birimo kwica amaso. Soma aho ngaho. Ngo mwiriwe, mwiriwe muze. Aha. Uyu ninde wayikohereje? Ni mwarimu w'ikanisa, yambwiye ngo uri mu gukinguza. Ngo mukinguza? Sha, urimwo amapepo. Ngo mwiriwe neza muze. Nuko umuntu acitse umugongo ngo Reka umuntu nyisome, azogukubita si wamba ngo inkono. nyisome. Ngwere ziba, soma. None cyangwa nyihorere? Soma. Fata ibintu byawe nyihorere. Soma, soma. Soma ibiki? Soma Yakubeshye. iyi message. Yavuze ati Uri mu kuva aho wimeze. Yavuze ati: "Mwiriwe, mwiriwe neza muze." Aha. Mwiriwe neza. Aha. Umwana wawe yabaye ikirara cyane. Aho noneho yanditse kuri imfura cyane, aha. Yakubeshye. Komeza usome. Yabaye ikirara cyane, ejo nasanze yamwe inzoga n'ubundi ngo bakuye umwango w'iwanje ngo babakinguza umukobwa. Yakubeshe muze, yakubeshe. Ibintu zino ujya ukora. Uri mu kujaba sha, dore ko hajaba imbwa, uri mu kujaba. Njabiki? Ngo udusige isino warangiza niyinga niyinga, bikambabaza ukuntu urimo kugenda ukaneza umutwe imbere y'abantu ngo uri umukirisitu. Abo ni abantu batanifuriza ibyiza. Ibyiza ari ibyiza wakoze barabihakana. Ni abantu batanifuriza. Mbwira ukuntu uri mu kuja gukinguza. Icyo kintu kiri mu kunjya. Fasha, fasha, fasha icyo kinyago cy'abazungu aho ngaho. Mbwira ukuntu uri mu kuja gukinguza. Ubwo wabikubwiye yakubwiye. Uku ngo ndi mu madeni yo Yakubise. kwishura urugi, nishura inzugi. Inzugi. Okay, icyo barambwiye icyo tukireke. Hari n'ikindi kiri mu kumbabaza hano, ngo bagutoye ngo umu évangéliste hano. Sindi wenyine. Eh? Sindi wenyine. Okay, icyo kintu cyarambwe ngo ufite gucamo ikanisa, ngo kandi hari ukuntu ngo uri mu kuja gusenga, ngo warangiza ngo ukabwira abakirisitu ngo murashaka, ngo hari message yari amfite, ngo kina mama aramubwiye ngo murashaka ngo amasengesho ngo yaba abiri, ngo hari ukuntu uri mu kumubona, ngo ukamubona neza. Urimo kumubona gute? Muzehe, nawe ibiganiro wagumye kuzana byinshi, kandi si byo ndaricamo. Mfite kuricamo cyane vuba bitanatiza. Umugore wanje nampa ifaranga nzuricamo ngira iryanje, kandi ayo masengesho babiri ni ibisanzwe. Imana yaravuze ngo muzamwire. Aho yayo masengesho utom ngo Twiherereye twadusenga. Iryo herera noneho ntibakanzanire hajya bakaza babyitaho ni imyenda, ntibakabinzanire hano. Nta binyendaro muze, kumba nagiye gusenga, kumba nagiye gusenga muze. Ahubwo reka ngende. Ni wowe ngo uzi ubwoko bwose bw'amayoga. Va imbere, va imbere, va imbere, kuri izo mbavu imbere yanjye. Nange kuryama. Kuri izo mbavu imbere yanjye. Baratukana ni nabi nyinshi cyane. Byo bazunguka ijana nareke kongeraho amagambo. Guys, mwababonye, mwumvise ko babasekeje, bakaba baganirije, kandi turishimye cyane. Kandi nimubona ari byiza, kazajya gahora ari akagaruka, kazajya gahora ari akagaruka. Muri comment zanyu nimwandika ko mubifuza, tuzajya duhora tubabazanira. Kandi mwakoze kubana natwe. Ciao ciao.